Bakristo bene data, tugiye kuganira amagambo y'Imana. Amazina yanjye ni Bihoyicya Alphonse, umukozi w'Imana. Imana iduhana umugisha. Tugiye kuganira amagambo nahaye umutwe ugira uti twahamagariwe gukora umurimo w'Imana. Haleluya. Muri ino si turimo, nino minsi tugezemo, umuntu ni umukristo, umuntu afite inshingano mu itorero cyangwa se yamaze kwakira umwami Yesu n'umukiza, yamaze kwakira agakiza, yamaze kugira umuhamagaro runaka, ariko ntamenye icyatumye ahamagarwa, ntamenye icyatumye Imana imutoranya, akagira ngo ni ibisazo cyangwa se n'impanuka zamuguyeho. Ariko bakristo bene data, ndababwiza ukuri ko twahamagariwe gukora umurimo w'Imana, kandi kugira ngo twere imbuto nyinshi, kandi imbuto zikwiriye abantu bihanye, maze abantu tugendana nabo zidusoromeho, bahereko nabo bakizwe, bahereko nabo bakira umwami Yesu n'umukiza nk'uko twabwiye, nk'uko byatugendekeye, bahereko nabo bahinduke bavemo abakozi b'Imana, bavemo abaririmbyi, bavemo abacuranzi, bavemo abavugabutumwa, bavemo abapasitori. Imana rero iduha n'umugisha. Icyo dusabwa ni ukugira ngo imbuto dufite, agakiza twahawe, tubashe kugakoresha, tukagura, dushaka ukuntu twakabyaza umusaruro, tukagaba amashami, maze tukabasha kugira abandi bantu benshi cyane, tubwiriza ubutumwa bwiza, tukabwira ibyo Umwami Yesu Kristo, tukabasha kubabwira abo turi bo, maze bamara kumva ari iby'umumaro, na bagahindukira bakifuza kujya muri uwo mwanya, kandi Imana izabiduhera umugisha. Imana iduha umugisha. Dusomana amagambo aboneka muri Matayo ibice 28 umurongo wa 19, havuga ngo nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Haleluya. Hano Imana cyatumye dushyira kuri ino si nuko itubona amahano y'umumaro, hari icyo yifuza ko twamarira abatuye isi. Nicyo gituma tudapfa, nicyo gituma tutarimbuka, nicyo gituma ibiduhiga bidusiga amahoro, nicyo gituma bwira bukongera bugacya. Impamvu Imana ikiturinze ni uko hari umurimo yifuza kudukoresha. Twasigarijwe gukora umurimo w'Imana. Kristo bene data, reka tubyumve kandi tubyiteho, tumenye icyo twasigarijwe, two kumva ko twasigarijwe kwihedagadura mu bicumuro, two kumva ko twasigarijwe ko turi abantu b'ibihangange, two kumva ko twasigarijwe ko hari ikiguzi twatanze, ni imiryango se duturukamo. Oya, ntabwo ari byo rwose. Ujya abyiyumvisha atyo abyumvisha nabi, kuko ntago tuva mu miryango, nta kintu, ntago imiryango yawe yagura ubuzima bwawe ubayeho, ndetse nta n'ikiguzi kindi wabona uretse urukundo rw'Imana rwonyine. Kandi Imana igukunda ukuntu ruhebuje, ariko nayo hari uburyo ki ikwifuza. Yifuza kuba umuntu udasanzwe, kaba umuntu wo kuyipresenta, umuntu wo kuyigaragaza koko, maze aho uciye ikabasha kuba yagutangaho urugero, ikavuga ati dore umugaragu wanjye ahanyuze cyangwa se ahahagaze, kandi nabo uri kumwe nabo bakaba nabo bahamya bati uyu ni umukozi w'Imana turi kumwe. Imana iduhana umugisha. Iyo turebye muri Zaburi ibice 84 umurongo wa 6 haravuga ngo hahirwa umuntu ugufiteho imbaraga, hahirwa abafite mu mitima inzira z'i Siyoni, iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka bagihindura ahantu h'amasoko, imvura y'umuhindo icyambika imigisha,
bagenda bagwiza imbaraga umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana i Siyoni. Aleluya. Rero aya ni amagambo y'Imana. Nuvuga ngo hahirwe nde, hahirwa umuntu ufite imbaraga. Haleluya. Hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga. Nuvuga ngo umuntu wiyumvisha ko muri we afite imbaraga z'Imana, umuntu wiyumvisha ko afite ijambo ry'Imana, uwo muntu arahirwa. Rero niyo mpamvu nagira inama umuntu wumvaga afite ibindi bintu yumva yishingikirije akumva akahirwa, akwiye kubikura, kubyikura, akabyiyambura, akabishyira hasi, yarangiza agashaka umwami Imana nk'imbaraga ze kumukomeza kugira ngo nawe umuntu uhirwa. Iyo umaze kugira imbaraga z'Imana muri mutima wawe, ukora byinshi kandi byiza, imigisha iba myinshi, abadayimoni baraza ntihagire icyo gutwara, amaroza araza ntihagire icyo gutwara, amakuba araza ntihagire icyo gutwara, ibintu byose biraza bikakwikubita ariko bikagusiga amahoro, kubera kurinzwe n'umwami Yesu Kristo, umukozi w'umuhanga, Imana itabura kuboneka mu byango ndetse no mu makuba. Imana iduha n'umugisha. Rero Imana ni urukundo, twese tugomba gukundana kandi tugomba kubana mu mahoro. Yarirahiye ivuga ko izina ryayo utazariho undi, niyo gituma dukwiye kubana kandi tukabizirikana, tukamenya ko Imana itwifuzaho kubana amahoro ndetse na bene data bose, tukirinda cyadutandukanya nayo kandi tukera imbuto nyinshi kugira ngo zigire umumaro mu bo tubana nabo, tukitandukanya n'imirimo y'umwijima, tukitandukanya n'ingeso zadutandukanya n'Imana, ikibi cyose n'igisa nacyo tukagitera umugongo, maze tukambarira urugamba kandi tukagenda koko nk'abamaze kumenya Imana, tugakora ibishimwa nayo, ibiteye isoni natwe bikadutera isoni tukabigendera kure. Imana iduha n'umugisha. Umuntu wese ukunda Imana akora ibyiza adacogora, ntabwo abikora ku manywa ngo nijoro nihagera akore ibibi, nta nubwo abikora nijoro ngo ku manywa nihagera akore ibibi, ntabwo abikora mu masaha ashize ngo aranakurikiye akore ibibi, ahubwo akora ibyiza byose adacogora. Abantu babaho biringiye Uwiteka, abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabashika kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka ryose. Imana iduhe hano umugisha. Rero Imana iduhe kuramira muri ino si, kandi Imana iduhe gutanga umusaruro itwifuzaho. Rero wowe ugize icyifuzo cyo kumva nawe wakwakira umwami Yesu n'umukiza, wowe ugize icyifuzo cyo kumva nawe watera umugongo iby'isi, kuko igihe ubibayemo ni kinini kandi nta kintu wasaruyemo, ariko uramutse uhindukira Imana hari byinshi byahinduka muri wowe. Ikintu cya mbere, karande yacika mu izina rya Yesu, ibyahigaga ubugingo bwawe byamara byata agaciro, kuko Imana niyo rubasha kandi Imana isumba byose, hatavuyemo na kimwe. Imana isumba byose, Imana niyo ibitegeka, itegeka isi, igategeka n'ijuru. Nicyo gituma numara kwemera kuyikorera utayiryarya nayo izaza ifange mu byawe kandi izahindura byinshi cyane. Imana iduha n'umugisha. Rero ndakwifuriza fata umwanzuro mwiza, ukareba aho wageze ukagwa, ukareba aho warubanye nayo mu buryo budasobanutse, maze ugahita umenya ikintu wahamagariwe, ukamenya ngo nahamagariwe gukora umurimo w'Imana.
ibindi bindi harimo byose ukabona ko nta mumaro bifite, maze ukayihindukirira ukayemerera, maze ukayibwira ngo ntumiteho mukiza we, nk'ino wumva uko nganya kugira ngo kugendera abandi bose nanjye ntusige, nayo irakwegera ikugirire neza, kwambike kudapfa iteka, maze ikwambure ubushwambagara, ikwambure igisuzuguro cya Satani, ikwambike igitinyo ndetse n'igikundiro by'Uhoraho Imana yacu, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ndagushimiye kandi ngushimiye ko ufashe icyemezo cyiza kandi ubaye umuragwa w'ijuru, kubera ko uhisemo neza, uhisemo kongera gukorera Imana yawe kugira ngo imbaraga ndetse n'umuhate yashyizemo ikurema ikanakurinda bizayitere ishema, maze nayo izabona kwiguha ku byo yahishiye abazaragwa ubwami bw'Imana. Imana iduhana umugisha. Tugusabiye rero nanjye mbyisabira, ubaye umwami wacu. Amen.